sangira twibwira rero nitwa Musaniwabo Eugenia akagari ka kavumo umudugudu wa Bamba umurenge wa Kaduha uzwi rero ko ari we wanditse indirimbo ngera ni indirimbo ya kera iha ndirimbo wayanditse uti gitekerezo cyo kuyandika cyaturutse igitekerezo cyo kuyandika kwihimba kwihimba uko byaje kera abantu babaga mu nzu zibirenganye ibiti birenganye gutya isakaje ibyatsi noneho urungano urubyiruko rw'abakobwa rukaba mu mugoroba duteraniye hamwe mu nzu twinywera agatabi noneho byari ibanga kuko uwayinywaga iyo yarangizaga kurinywa yatoraga ibintu kintu cy'igiti gihumura akacyogesha kugira ngo ataza kumvikanisha umwuka w'itabi hanyuma tubona abayobozi turebeye mu myenge y'inzu tubona abayobozi itabi ryari rifite umwe ari hwanywa mu gakono k'itabi noneho gucanirana amasiri ngo turireke tubona batugezemo ntako turi bubigenze n'ababikikijisho ntibabibona ntibanabyumva arashishikara akomeza kunywa arangije nti intimbere ngera wabaye ute aho ngaho bose bati aye ngera uko nabaye kuramaze agakuno kitabara gapfurika munsi y'ishinge twari twicayeho abayobozi bumva ayo majwi nta kindi barebye bishimiye ayo majwi barahagarara ryatabi rirahera indirimbo izamuka icyo mu rubyiruko uwo yitwaga ngera uwo wabwira guha ni batayengera wabaye uwo wari ufite itabi nyine ni umuhanzi ntabwo ari ryo zina rye bwari amarenga ariko barabyakiriye ngera iraremera agakono k'itabi gaheriyo abayobozi baranezerwa cyane abatware barazamuka bagendaga basa n'abacunga umutekano ariko ibyo by'imitekano byari bitaraza ariko ndabivuga uko nabibonaga yego umutekano wacu basanze ari uwo kutita ku by'isi ahubwo ari uwo kugenda ngaho gateho gato aba bagufashe mbere ngera wabaye ute nk'uko nabaye turamaze byagenze bite ngo isubire umuntu we wayimuhaye sentore yaravuze ngo ntabwo yayisubiyemo azi ko nyirayo akiriho ngo yayisubiyemo yarayumvise ngo arayikunda ngo arayicuranga ngo ariko nta gahimano yari afite ubwo yisobanuraga imbere y'abamuhanze amaso ku mbyino yabo noneho turebye tubona sentore arangana n'umwana wanjye bona sinamushyiraho akarumbeki sinamushyiraho akaruru sinanamubabaza pe yavuze ati nazanye amafaranga ngo nsabe imbabazi ibihumbi 50 mubyeyi wanjye maze ungirire imbabazi ureke umpe uburenganzira busesuye we kumpiga ndamubwira nti singuhiga kuko ndi umuhanzi n'ubu naguhangira indi kano kanya ariko mwana wanjye ayo mafaranga 50,000 bijyane bikubera impamba dore uri kumwe na bagenzi bawe mushobore kugera hariya mufite ako mutamira jizetifu wari uri hano mudate wa jada murate ayo mafaranga ngera yanayagaye atushatse watura ku bushake ariko ati kuko ntagahata kandi koko wari wayagaye ntinayagaye nyine mu kinyabupfura nuko rero sentore ati nimudufotore gitege kifate nimubafotore ati kuko aho nzakoresha iyo mbyino nkabona ishimwe ati nkabona igihembo sinzibagirwa ngera nzamwohererezaho agatabi cyangwa se ikigage baradufotora jiri sentore ati kugira ngo umubyeyi yishime ni 200,000 nibafate 100 bari kumwe uko tumeze gutya ati irindi 100 ndamuha nuza azajya kurifatira urunyagirwa
Beke mbega niyo yaguhaye. Yee. Yarayabikuje. Warayabikuje nayo. Ubu 200 mwarayariye. Kwarayariye cyane tubatanyije. Eh, irindo ririjya wenyine. Cyane n'iryo n'uko nyine. Hanyuma yuyumvise bari kuyicuranga. Umva bimeze bite? Numva iri mu rwego urundi. Uzamutse uzamuwe n'umuhanzi nawe. Mumi hindu chile. Mugutia kuku hindu ka. Yara yi hindu yembegu. Numba rari kisa nga kishi mbira. Kwa ya wonye indi limbo. Asobora kuku hindu. Kandira kam kishi mbira. Kira hanga kuri jine. Umu tupiti mjino. Yu ya wazi biza. Yimi ya wari le misa. Eki. Ni ya pori. Ni ya pori singi. Tupiti indi limbo. Zose. Zumu mwenu biyunye, tuvitindiri ahubwo itorero ryacu birazwiye ari kurebye ntabwo twabona uko twemeza neza ngo rizwi kuko nta muterankunga twabonye. Urakoze cyane. Nta muterankunga twabonye turabona ngo itorero ryacu ritambuke ibyo dukora ihangano ryacu bisohoke. Urakoze. Kuki bidasohoka se mu kuki bidasohoka? Mujya mwegera ubuyobozi se bw'umurenge ngo bibafashe mu bisohoro. Ahubwo twishimiye ko tubabonye turemeza ko ubu bishobora kuba bizasohoka cyangwa birasohoka. Reka tubibahe mu bijyanye. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Ngera wabaye uteye.